ni mu gace kegereye ibirunga ahataboneka itaka rishobora kwifashishwa mu kubaka itaka ryo kubakisha rikaba riva kuri mu karere ka Musanze rikagira muri aka gace k'amakoro mu buryo buruhije kandi buhenze cyane Rwanda kugera inoni 150 ubwo rako rubona kikaba ari ikibazo Ibi rero ngo bikaba bigora abamikoro make kuba babona icyo gitaka cyo kubaka bigatuma imiryango imwe n'imwe itishoboye yiturira mu mazu ameze nka nyakatsi Aha ni mu mudugudu wa Kangoma kagari ka Kidakama mu murenge wa Gahunga wa karere ka Burera aho umuryango utishoboye wa Munyazirinda Inosa ugizwe n'abantu 8 wituriye muri nyakatsi kubera kubura ubushobozi bwo kwigurira igitaka cyo kubakisha Nge ntambaga nta kuntu hagize ariko imbaraga zarabuze Nanu kuko uri kubona ko hameze ni kuhameze nyakatsi n'ubwo sinavuga ngo ubundubatse nabo buri ingufu zabaye nke ya kubera ko ntasambiye mfite wenda ngo nagurisha n'agasinde wenda ngo nakogura ibiti wapi nanuku imvura iguye amaheza gate garanyagira bucagaca mu gitondo nkaja gucinjuru nayibura ngataha ubwo ni nko muri nyakatsi neza ubu twavuga ngo turi mu nzu ubwo ubuyobozi ikintu umuntu yabasaba n'urwondo tukabumba inkarakara tukabona micumba cyo kuraramo abaturanye uyu muryango baravuga ko nako batagize ngo bawufashe uko bashoboye ariko ubushobozi buranga bubabuke aho basaba uyu muryango ko watabarwa ni umukena ni umutindi nyakoje kibanza ufite n'ikira yubatsemo nta kindi irutwa na nyakatsi nzarimo kuko araraga hanze hanze ni mu gasozi yameze nk'igisimba ntabwo ameze nk'abantu abayeho nabi atunzwe no gushakisha ubonye ko inzu yamunaniye arutwa n'uri muri nyakatsi harani hanze uri ora yarahirimbiye ubonye ndararara no kurya n'ico kurya ntaco naho kuryama urahabonye uko niko guhirimbi nyirakobanza biransira nawe ni umukecuru utishoboye utuye mu mudugudu wa Mubibi akagari ka Nyanga nanone muri uyu murenge wa Gahunga wa karere ka Burera arasobanura ubuzima bayemo aho nawe yibera mu nzu ya nyakatsi kubera kudashobora kwigurira igitaka cyo kubaka ego kumvura imbe itanyica igwaga no mu buriri nkarandi gutengurwa ibintu byose yabaye amazi goda dore no kwa na mahade mparangije imyaka izi bibiri n'igice huko iri n'igice dore nyarangije umu umuyobozi wungirije wa karere ka Burera ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mwanangu Théophile avuga ko iki kibazo bakizi kandi ko mu gihe cya vuba barashaka kukubabonera iyo miryango igitaka cyo kubakisha ndetse babashakire n'inzugi hari gahunda yo kubafasha kubona itaka ibyo bibazo ayesi b'imirenge bari babigaragaza hari n'abari bagaragaje ko bakeneye nyine n'inzugi hari gahunda yo kureba ku mafaranga y'akarere ko hari twabafasha kubona itaka n'inzugi abatuye mu bice byegereye ibirunga hatajya haboneka itaka ryifashishwa mu kubaka abenshi bo bahatuye bagurwa no kubona icyo gitaka cyo kubakisha byagera ko batishoboye bo bikababera umuzigo utoroshye na gato nta kindi kintu mfite n'icyakirazira nta n'uruhande nta n'imbere n'inyuma ntacyo nshoboye ntigishobora bana nagikoze ni ntacyo nshoboye Gaston Nirembere BTN TV Ni Bizimana Manase ndetse n'umugore we n'abana be batuye mu majyepfo y'urwanda mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Runda mu mudugudu wa Rugogwe bakomeje gutabaza biturutse kuba mukuru wabakomeje kubatereza cyamunara uko bwije n'uko bukeye imitungo yabo nk'uko basobanura iby'iki kibazo cyabo byatewe n'urubanza ngiye haburanaga mama noneho mama baramurega kandi abantu bafite ahabo data yahaye mukuru wanjye noneho ubwo barega mama abatsindira mu bunzi abatsindira no mu rukiko rw'umusambira bagiye muhanga hari uwitwa Karake wari gitifu bamasinyasi zo kuduhamagara ntibaziduha urubanza barufa penali ubwo mama arapfa basubishamo urubanza narwo bararwica ni uku bwo kugeza n'ubwo hano hageze abameya babiri muri make n'abaturage mfite abaturage bazi ibyacu noneho njye ikibazo naje kugira ni uko nyina ndayisabye umuhesha w'inkiko yaje kurangiza urubanza aje kururangiza shiduka ibyanjye byose baruhaye babihaye mu kasi ya kuru Valeria harimo n'inzu umugabo wanjye yasize yansizemo ariyo yingiye ubwo ngubwo nyina ndayisabye arangiza urubanza noneho yandika tombora akoresha tombora amaze gukoresha tombora aravuga ati aho umuntu ari butombore niho nubundi ari buherere mu kase kuri Valeria yaherere yahinzu yanjye yubatse umugabo wanjye yansizemo ubwo ngubwo twebwe baduherereza aho twagurishije nuko nguko ibintu byagenze ariko kuva icyo gihe nyina ndasabye harangiza urubanza induru ni nyinshi muri iyi sambu ibikomere abantu barakomereka buri munsi nta mahoro mbese dufite ntayo
inkingi iki kintu kibitera n'urwo rukiko rw'ibuhanga rutarangije urubanza neza ngo rugere kuri tere aho ikibazo kiri ahubwo rwo rukicara mu ntebe rukarangiza urubanza rutageze kuri tere iyo ruza kugera kuri tere rukareba aho hana aho dutuye ntago na n'ubu ngo bahakira amakimbirane ako karengane gashingiye ku kiri kuvuga ako karengane gashingiye kuba namburwa iby'umusaza yasize ahaye umwana we n'uko umwana we uwiremye ariwe mugabo wanjye yaje gupfa ariko yaje gupfa nsigaho hano ubwo rero nkibaza ukuntu mukase kuri Valeria nyaba yarahawe agahindukira kaza gutwara iby'umugabo wabo wiremye niba wiremye atakiriho ariko umugore wariho kandi yasigiye abana twabyaranye abo bana n'abana batanu none ko ari kunyirukana aho umugabo wanjye yansigiye niba mara kunyirukana n'aba bana batanu nzabatuza hehe nzabashyira he kuba mayibama mu muhanda nibyo bibanejeje bakomeza bagaragaza ko bari kugenda bakorerwa ihohoterwa inzego zigeze zitandukanye zirebera akaba ari bo bera basaba ko akagombye kubagira igikorwa kugira ngo iki kibazo cyabo gishobore kuba cyabonerwa umuti basaba se ni ukurengarurwa asaba kurengarurwa duri n'umuryango wanjye wose hari n'abandi batari baza kandi isambiragabanyije narafunzwe cyane 2013 nafungiwe ku rukiko rw'igihinga 2015 ngi muhanga mfungwa y'amezi atandatu nziri y'isambu umugabo wanjye yansigiyemo kandi yo sambu twayihawe na se w'umugabo wanjye abo ngaho batwirukana n'ubundi ni sebukwe uwo ngo waduhaye na ni sebukwe ndaye wabahaye ni nawe mukuru ni nawe wahawe mbere ni muturwaneho rwose muturenganure kubera ko mutaturenganuye ahantu yisamu yazagwamo umuntu bazakura gatumbi rwose ngo ubahe ntubanyage noneho uhaye umwana umwe kandi na se wabo cyangwa umugabo w'umugore ntabwo yigeze kunyaga aba bana yapfuye ashima se atamugaya ko ibyo yamukoreye ari bibi ahubwo umugore wasize niwo muhungu we ibi babivanye bivuze kunyaga abagabo umugore aranyaga abagabo babo umwana aranyaga base wabo ashingiye kuki kandi bafite umunani wabo uri ku ruhande bakawuta bakaza gusenyera abo kwase wabo ubona ubuyobozi bwakagombye gukora ubuyobozi bwagombye kwitaho kubatabara cyane cyane ngewe mvugisha ukuri nkahameza ukuri imbere y'Imana iki kintu cyakirwa na perezida njya kuba perezida wa Repubulika Imana ikamujya imbere akayijya inyuma akaza akarengera aba bantu kubararenganya biteye ubwoba yarafungishije bagasara udukimo nk'utungutu bakibasha gukubitamo agasuka badushyira mu nzu akaza bakadusahura bagafungi akabafungisha ngo barahemutse ngiye bahe n'ubwo abapolisi baje hano nari ndi hariya abapolisi babaza uwo mwana mugabo umuhungu w'unguviririye baramubaza bati aya mazi ko turi bashaje bayubatse mu butaka bwawe hano uri hehe yampaye Nese ubwo muvuga murabizi aya mazu anani kwa sekuru hari muvuye ahani kwa se wabo hubo hose hubatswe na sekuru uyu nguyu nkuko yabanje kubakira se none sekuru yagomba kuza kubakira kwiyubakira cyangwa kubakira umuhungu we akaza kubaza uyu muzukuru we baramuhabwa babaza mugo bati mugo aha ntago ari kwazo hireka da mbere kanyire iseho yahawe mu munani we maze kubabereka babwira mugabo nguko bati nyuma y'imiruti bitubonereza hakuyihariye Ni mugiye ku murongo wa telefone kuri iki kibazo twagerageje kuvugana n'umuhesha w'inkiko uri guteza imitungo ari we Maître Jean Baptiste maze adusubiza mu magambo arimo agasuzugura agira ati kuba bari kuvuga ko biteguye kwishyura hagiye gukorwa iki kugira ngo boroherezwe ko mu mategeko n'ubundi bisanzwe bihari yuko iyo umuntu yemera kuba yakwishyura ndetse no mu rugaga nzi ko mudashyize imbere guteza imitungo y'abantu nk'uko bivugwa arakorwa iki muri rusange kugira ngo nabo bashobore kuba nyine bafashwa muri uku kwishyura kwabo bushobore kuba kwakumvikana urabona nk'ubu rubanza barumpaye muri 2020 ukwezi kwa 12 urumva reba none aho bigeze uyu munsi urubanza rumaze imyaka itatu ubwumvikane iyo rwari uteganye itegeko riteganya muri ya minsi 60 rubanza iyo bitabayeho ntubona bishyize umuntu kandi ugereranyije igihe twafatiye uru rubanza oya ntabwo ari ukuvuga ngo ndayigurisha reba gutakubwira ngo urubanza twarufashe muri 2020 ntakimubaze na barasa ariko gusa njye amakuru nguhaye ntabwo ari guhaye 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 ntabwo
Akimara kudutangariza ibingibi uyu muhesha w'inkiko Jean Baptiste twashatse kuvugana n'uhagarariye uru rugaga rw'ababahesha b'inkiko mu Rwanda ntibyadushobokera. Iyi nkuru tugaba tuzayigara ko mu makuru ya cyataha Remy Ngabo nziza BTNTV mu karere ka Kamonyo mu majyepfo y'u Rwanda mu murenge wa Runda. Hari tariki 6 z'ukwezi kwa 10 nibwo umubyeyi tw'Imana Jeannette utuye mu mujyi wa Kigali ho mu murenge wa Gatenga mu kagari ka Nyanza mu mudugudu wa Murambi we n'abana be babiri bari bagiye kumugeza maze biza kurangira banyuze ku rugo rwitwa Fabrice imbwa iri muri uru rugo rwitwa Queen iri uyu mwana umwe mukobwa nk'uko asobanura uko byagenze kugiraga ngo ishobore kuba yamufata arakingura ku marembo akimara gukingura ku marembo twari tugeze ku marembo neza neza akimara gukingura yahise imfata igitenge nari nambaye ibira iragishikuje gikubise hasi mbanda tatse ubwo ibiragurutse ifashe ka wa muhungu ka kantu kitwa Patrick imufata ipanaro no mwivi yarayiciye abaratatse ibirasimbutse ifashe mwamikazi imaze gufata mwamikazi wa mugore nawe ari kuvuza induru abandi bantu bari hepfo nabo baba bari kuvuza induru abaturanye baho hari birakira rero nikubiye kuri wa mugore ingwa mugore imbwa kuyidukiza biramunanira gusa ifata mwamikazi imfata eh yaramuriye yari nabyo bikomere afite cyangwa se yaramuriye imaze kumurya kwa mugore ko akajya ukwifata imufata akaguru akayibwira ngo Queen rekuru Queen karikuru ikongera igafata handi Queen rekuru birangira imujyanye imutsinda ahantu hepfo mu murimo hari mu mugende niho yamutsinze noneho rero uwo mugore ahita yibwira ngo Queen ngo mu rugo vuba nkubwo bone bageze mu rugo Queen rongera isubira mu rugo manutse gato nsanga yamutsinze aho ngaho nago yari akibasha kumva ndamuhamagara ndamubwira wa mugore ndamubwira ati kureba ibinyici y'umwana waje ukamfasha tukamukura muri uyu mugendeho yamutsinze ngo araraza asanga umwana nyine yaguyemo nago yari akibasha guhumeka abonaga ko byarangiye akomeza asobanura iby'ubu burwayi bw'umwana we ndetse akagaragaza ko yakagombye kuba yafashwa n'izindi nzego zigeze zitandukanye kugira ngo ashobore kuba uyu mwana yakurikiranwa ngo avurwe akiri kumuvuza rero nyiri imbwa yaraje amaze kuza ubwo yamusanze aho ngaho aryamye batangira kuvuga ngo ntabwo imbwa yamuriye batangira kuvuga ngo ni ibyo yigira batangira kuvuga ngo birangira bamubwiye ko agomba kuvuza umwana bamujyana mu Gatenga ngatenga bakaduha transferi imujyana kwa muganga aravuga ngo ngiye kubikora ngo ariko ngo nabikora ngo ninsanga kwa muganga ngo nibasanga ngo imbwa ngitariye uyu mwana ngo uyu mugore bamuhane kuko ngo yashebereje imbwa yange yitwa Queen ngo kandi none abandi baramubaza ngo none se ngo we nibasanga yamuriye ngo nibasanga yamuriye ngo nange bamane twaragiye kwa muganga abagabo baramuterura baramujyana tugeze mu nzira tugiye mu Gatenga nyiri imbwa aravuga ngo hoya ngo ntabwo mu Gatenga tujyayo ngo ntabwo mu Gatenga tujyayo ngo ubwo hari haruguri Murambi ngo hari ivuriro rivura ngo nanjye muri umuntu wanjye imbwa yaramuriye ngo tumujyanayo ngo bamuteye inshingesho turakira ngo tubariho tujya icyo yaragambiriye uko mbibona maze no kubigenzura kuko iryo vuriro njye ntabwo nari mbizi numvaga ko ari ivuriro we yari yarangije kuvugana n'uwo muganga tugezeyo barahamagara bivugana ko nyine ari bumutera izo nshinge zo kumwica zari inshinge zo kumwica kuko ubu ngubu ikigaragaza ko ari zo kumwica nagiye kwa muganga mu Gatenga uyu muganga yarazimuteye kuko umwana akomeje kuremba bamusuzumye basanga nta rukingo na rumwe rw'imbwa yigeze abona ahubwo izo wa muganga yamuteye eshatu nizo ziri kumugiraho ingaruka zifatanyije n'ubumara bwakomeje kuzamuka bahita bamutransferi ngo Masaka ngiye Masaka barambwira bati uyu mwana kuki watinze kumukingiza imbwa ikimara kumurya kuki utahise umujyana mu Gatenga ngo namubwira nahise mujyana hariya bamutera inshinge eshatu ngiye ntabwo nari mbese barambwira ngo nta rukingo na rumwe yigeze abona ngo ahubwo inshinge bamuteye ngo zari inshinge ngo zo kumwica ngo zamugize hingaruka ngo nisa bamuteye inshinge za koronike cyangwa se uburwayi bwo kumwica bikubitaniraho na bwa bumara bw'imbwa kuko atakingiwe ntabwo ugeze ubimenyesha urwego rw'igihugu rw'ubugenzi cyari ibarabimenye ribu y'igikondo yarabimenye na ribu
yahari amasaka muri iminsi baje gutwara baje kureba umwana basanga arimo ayo maserume basanga nago umwana ari kwitabwaho babwira abaganga ngo ni mugire mu abaganga bari kuzisa niba rafatwa bashatse kuhitabwa umwana makuru mfite ribu yahamagaye abaganga b'imasaka ibabwira ko babaganga batawe muri yombi bavuga bati turashaka ko mutwohereza uwo mama iminota mike aze tumubaze kuko twabataye muri yombi ariko nyirimba ntabwo turamubona haza kuvamo n'ikibazo cy'abaganga baje kongera gusaba gusubiranamo baza kwinyirukana ku gitanda bavuga ngo uyu mwana ngo yakwanduza abandi bantu ibitaro byaramwirukanye ntasezerewe ariko ntabwo ntekereza ko umukuru w'ibitaro abizi hari banyirukanye saa yine za nijoro ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye na nyiri yimbwa ariwe niyo Nizera Fabrice maze adusubiza mu magambo yagira ati ni ukuvuga ko n'ubu witeguye kuvuza uyu mwana umva nshuti yanjye umva mubwire yavuze ko natanze ruswa mu mudugudu nkayitanga mu kagari nkayitanga kuri ribu nkayitanga mu karere nkayitanga ku murenge nibusa ndi muntu ki njyewe umurakazi k'ubushoferi ngo umushoferi ntwara ruswa ndi umuturage usanga ukodesha ndi inyanga mu mugayo mu mudugudu uwo mudamu simu ndatanga ruswa umwana avuzwa ngahe umwana avuzwa ngahe ko afite mituweli niyo byaba byaguhenze byarenga 50,000 ye baba we nditeguye 100% kugeza kuri ubu ngubu iyi mbwa yitwa Queen ikaba yaraje kuburirwa irengero nyuma yuko iri y'umwana witwa Ange Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali